Tinka Mukabogari, sorry, ex wa Boge. Igikoko ari Tinka na ex wawe, ndashaka kumenya ngo ninde cyuki. Iyi ni episode ya kabiri muri episode trial. Nafashe umwanzuro wo kuzakora kugeza Tinka ampamagaye akanyerekera yuko ari umunigga. Bitaragenda gutyo, njye ntabwo nshobora kwemera ko uyu munigga ari nyine ko Tinka ari umugabo. Reka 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 reka, ntabwo bishoboka niyo wabintera mu cyuma. None se ngaho namwe nta bintu byo kubogama. Tinka nguyu, Kurokiti nguyu, Tinka queen of interview, Bogari. Ikibazo si ubucomment ya Bogari, ndaza kuyibona. Nese Boga, tuvugishe ukuri, ari Tinka na ex wawe wahitamo nde? Tuvuge nyine ngo ugiye kongera guhitamo bundi bushya, ari Tinka na ex wawe wahitamo nde? Muri comment mutubwire. Mwebwe muba mubona Tinka ari umugabo? Ngiye ntabwo ibintu nabyemera keretse nampamagara akanyiyerekera. Ariko ubundi wazamutereta we. Iyi ni episode ya kabiri muri episode trial ngiye kurekura.